turi kumwe nuzwi ku izina rya Ndimbati ukina muri Papa Sava nawe turi hano mu Nzove ahakinirwa ahabera imyitozo ya Rayon Sports ese nawe waje kwitana Rayon Sports kuri kwitegura umukino wa pere ikibazo ubajije ngira ngo ni nkaho ubajije igisubizo kuza aha ngaha ku myitozo ikipe Rayon Sports niyo myitozo ya nyuma kuza aha ngaha rero no kugira ngo nanjye ubwanjye ndebe menye nanjye ubwanjye napanga umukino nkurikije uko imyitozo nimo kuyireba uvuze ko wapanga umukino Rayon Sports umaze igihe kingana icyo yikurikirana Rayon Sports umaze igihe kirekire nyikurikirana nta n'indi kipe nzi imyaka yose menye uko umupira w'amaguru kinwa nzi Rayon Sports nta n'indi kipe nigeze imyaka nawe yo njanye konta aho umusaza imyaka reba imyaka ugereranye iyo mfite ugereranye n'igihe umupira watangire cyangwa igihe Rayon Sports yamenyekanye hanyuma uvuze ko ikipe nawe ubwawe wayipanga tubwire rero muri make kuri uyu wa gatandatu wowe ikipe wayipanga ute kugira ngo ikubite igikona uretse ko ntari umutoza rero ariko njyewe mu mutwe wanjye nabirangije nabirangije kubirangiza nyine ubwo ngubwo nabipanze ibindi naho ku cyumweru naho kwa gatandatu icyatumye nkunda Rayon Sports nuko ari ikipe nkunda nuko ari ikipe nkunda ibihe ni byinshi cyane urugero nuko ari ikipe ishimisha abanyarwanda igihe cyose ubu se 2002 ibintu yakoze ntubyibuka ubu se habaye iki yakina nsanze ariko urambaza ngo habaye iki koko ikipe yakina kuri wa gatandatu turabona APR mwikubita ibitego bingahe oya ntabwo mbari ibitego kuko ntabwo ari njye uzabitsinda ahubwo iyo uvuga ngo bizaba bimeze bite ariko ibitego icyo nakubwira cyo ntago mu mukinyi azatsinda igitego ariko harimo umukinyi uzatsinda igitego cyangwa se babiri cyangwa se bakaba na batatu ndaho umukinyi uwo ari we wese wa Rayon Sports amahirwe kugeza ku muzamu none se ndimba ikipe muzamuhanganye mu minsi ishize muzamu wayo hari akavideo kajyanza ko kavideo warakabonye nge ntago mpanganya n'ikipe nge ndi umufana ariko udahanganya n'ikipe njye mpanganye n'abafana uvuze neza cyane abafana b'iyo kipe ni uwo muzamu n'uw'iyo kipe iyo kipe bafana nk'umufana asa kuka video warakabonye oya ntabwo nakabonye ariko wabyumviseho yumva amakuru nta nibyo nshaka kumenya noneho tubwire nk'akantu k'umwihariko nka Ndimbati kuri wa gatandatu kuri mace ukuntu azaba ameze kuko urabona usanga tukumenyereye buri gihe n'iyo umuntu akubonye ashaka guseka Ndimbati kuri wa gatandatu araba ameze ate ku mukino kugira ngo nabo bafana ba peri bazatitira ahubwo muzaseka kurusha ku wa gatandatu muzaseka kurusha wicaye muri kangahe uzayicaye muri kangahe kugira ngo tuzagukurikirane muri kangahe muri stade nyine stade ni nini muri kangahe none se stade ibice byose byo muri stade nge nzabizenguruka uzaba uri mu mabare ya Rayon Sports nawe urabyumva urumva ubundi hariho abantu hari ukwicara hari ukuvuga ngo ushobora kwicara muri 17 ukwicara hehe ariko njyewe nzaba mpanze amaso ahubwo nge nta nubwo nzicara muri 17 gusa naha handi hakurya haba hari babandi naho nzabandi twihere aka message noneho ko gutera ubwoba abafana muhanganye kwamwe ko wanganye n'abafana ba Peri aka message kabatitiza mbere ya match urashaka aka message kabatitiza kuko nabo ibindi biturimo se tubatera ubwoba bwo kuzaza gufana musasa oya reka bazaze ubuse ngenda mutse mvuze nkabatera ubwoba ntawaza ku kibuga reka rero umupira kugira ngo uzagende neza reka no kubatera ubwoba reka no kubakanga ntago nabakanga ahubwo bazaza ari benshi kugira ngo ahubwo banareba umupira binarangire banirebera ese abandi bari bose ko bakunze kuba mu mafane kirebe babamo
Oya ntayo. Kubera icyo utaba mu fan clubs. Ariko ndi hageje. Uri hageje ho bwawe imbaraga zawe n'umurinda wawe urenze wa fan club. Urakoze cyane. Ndimbata. Yo, we're not ready.
Kiresha! Como tu tava valendo?